Ishuri ni uko ahantu turi hari umuyaga, ubundi turi ku ishuri. Oya, kubera ku ishuri hari ibiti, turi munsi y'ibiti kandi urabizi umuyaga. Okay, niturangiza tugende, ndashaka ntacyo, ndashaka kuguhamagara, njye ndazi kuguhamagara kuko nari telefone. I love you. N'umuntu wariye kuvugisha umutwe. Okay, sorry, nari ngiye ku ifamu, reka nze gato, buretse ngize akabazo. Nari ndi muri wa muhanda wa ruguru, wa muhanda wa ruguru ukurikiye. Ariko hano no ku ishuri wavugaga Asoni, buri uzajya ugira kuri wa mukobwa we niko Teta urambwiye ngo uri ku ishuri, ariko ntunguwe no kuba ndi kujya ku ifamu ya data nkaba ngusanze hano mu bihuru uri kumwe n'aka kagabo. Baby, twe turi muri field work. Mvuye mu rugo ngiye ku ifamu ya papa, mpuye nawe uri hano mu mafamu, niwe ugiye ku ifamu se? Field work se bayikora hano mu ntuza, mu bihuru, mu ntuze? Ubundi se uyu nguyu muri kumwe n'uwahiye? Muri mu buraya. Oya, ntabwo ari uburaya uburaya. Bwanyu buzabakoraho. Uyu ni bro. Ntabwo ari bro. Ni bro bisi. I'm serious. Ni bro. Kuki ntamuzi muri famille yanyu? Oya. Iwanyu hose ntabwo ni iwanyu, ndabazi. Ni bro wanjye wo kwa data wacu. Kwa so wanyu ejo ntabwo wanjyanye igihe bambwira ngo babatirishije abana mu bagaturika, ntabwo wabivuzeho. We yiga muri kaminuza. Kaminuza se? Uyu nguyu asa n'umuntu wiga, urajya kumbeshya, urambwira ngo uri ku ishuri, ugeze mu bihuru, uri kumwe n'uyu mutipe. Uyu mutipe muri kumwe gute? Ni bro kwa data wacu, yiga muri kaminuza, hanyuma yaraje muri vacances. Déjà nubwo ari vacances, ubwo nawe yari aturutse. Umva nkubwire rero. Nuko yaraje. Umva, reba hano, reba hano se nyine, reba hano ibyo ureba hano, uri kujya kureba hasi niho ndi kubwira kuvuga ngo ibintu byanyu byose Imana izajya ituma tubatahura. N'undi nsanzwe nsenga, niyo mpamvu Imana iba ibinyeretse. Ntabwo ngiye naje gutinda hano, mfite ibyo ngiye kureba ku ifamu, kureba yuko inka za papa za data zimeze neza, zabonye ubwatsi, zabonye n'amazi. Njye rero kugira ngo ujye unyinisha, uri kumpa urukundo, komezanya n'uyu, gira vuba se nyine, komezanya nawe, komezanya nawe, ntawe utasagira vuba cyangwa se umbwira ngo ushote. No. Soni. Oshi. Ubundi reka nkubaze, ubundi mwabaye kuki mubeshya? Nese ibyo uriya muntu ari kuvuga kuko ntabwo ari byo? Uriya si chéri wawe? Impaye Alice. Uraho. Chéri wanjye, ariko namukunda. None nese wambwiye ngo nese niba atari chéri wawe, kuki yagushidikanya kuri Nyine sinzi, njyewe naramukatiye arakomeza kumwirukaho. Waramukatiye? Kandi waramukatiye urabizi kandi niwe nikundira. Waramukatiye kandi wabegiga ndi kukubona. Bibi, niwe nikundira, niyo mpamvu Wikundira? nanze kumusanga nkaba ndi kumwe. Nibyo kubona. Amakuru y'iminsi mwa? Meza. Yego ko none se nanjye nari mvuye mu mujyi, ariko nanyuze hano ngiye ku ifamu ya papa kujya kumurebera uko bimeze. Ese wize inzira usanga zinyuramo? Yego sha, njye nyine nari mvuye kuri church, nari mvuye gusenga. Se ukanyura hano mu bihuru hano hose, ubuse kuba uri Wapi, aka kayira ni aka hafi. K'uruhanda ni urwakura akaya ni akahafi. Umva kiriya gihungu gikura no mu majaride mu bintu bijyanye n'amafamu, kandi njye ntabwo nkunda ibintu byo mu nka, sibyo wowe uri bogari iki niwe nikundira. Nashakaga rero kugira ngo ikatire uriya kari n'agapangu kugira ngo basi ubibone, sibyo njye ngumane nawe wenyine abibone, namara kubibona ko nyine njye nifitiye sheri andeke, hanyuma nigumanire nawe. None se buretse gato nkubaze. Hano ujya nta rusengero rubayo. Rurahari. Aho ushaka uvuye kure umutipa ari sawe. Oya nta mutipa. Wajya kure umutipa akagukaca kano kayira ka taxi vatiri cyangwa. Oya ashaka kuyaguka ukayagura amayinite, ntago ari wowe gutega taxi vatiri. Uwo nguwo aba afite make kandi umuntu akundana n'abantu bafite amafaranga byibuze yagutegera na taxi vatiri. Okay sha. Wasanga rusengero bubatse hano hirya vuba. Muri iyi minsi insengero bari kuzubaka ku bwinshi. Nanjye ndashaka kuba ku rusengero ejo bundi ara ku ifamu ya papa. Mbona ari nzi uziranye nta n'agafoto kawe mfite. Nanjye buriya nta n'ifoto yanjye mfite. Reka dufate agaseke. Yego se ko kitari ko none murabyo. Ntabwo uri kwibona. Byabaye se. Ongera ifoto rinda ahubwo. Iyi foto ntago ari nziza iyi ngiyi wa pisi. Ubundi wigakoresha byize muri segonderi cyangwa muri kaminuza warabikomeye. Urakomeje kubeshya nabyo mwese gisubiza muri kaminuza. Ntabwo nabyize kubeshya. Cyangwa uracyari kwiga ntabwo urasoza. Ntabwo nabyize kubeshya ariko sheri kubera urukundo umuntu yashobora gukora nyine. Urukundo. Genda ariko jya ugabanya uburyarya. Zongera ndahita nyereka kirana nuko Okay. Iyi foto ni nziza rero. Ubu rero reka dutandukane nanjye ngere higira nawe utawe ujye mu rugo. Ariko ujye unansengera nyine nanjye niba uvuye gusenga nanjye ujye unsengera. Nanjye ujye unsengera kugira ngo ngende neza. Sawa nawe. Goodbye. Yego. Urakoze. Yego ugira umunsi mwiza. Iyo foto izaba y'urwibutso. Yego sha uri umwana w'Imana.